Hello guys, friends and family, El Shaddai's family. Forever and ever, amen. Rero guys, tubanje kubasuhuza, twizere ko mumeze neza, twizere ko muri gushima Imana, Cyane. natwe turashima Imana, ntacyo dushinja Imana urebye. Ntacyo dushinja Imana, turashimira Imana, umubyeyi wacu. Umubyeyi wacu turamushimira cyane, ari mu ruhande rwacu, umunsi ku munsi turamubona. Guys rero, I hope ko mumeze neza, twe tumeze neza nta bibi murabibona. Ikintu nyine gitumye dufata ino video ni ukugira ngo tubashishikarize gukora subscribe, tubashishikarize gukora share, gusharinga amavideo yacu, mukore like, tubashishikarize kwandika comment. Umuntu wese uzajya uturebera video wagiye yandika comment atubwire nyine uko abona ibintu. Yego. Ahubwo nyine comment mbi ntabwo tuzishaka, ariko ushobora kutubwira ikintu wenda ukavuga ati hano mugomba kubikosora, hano mwitwara nabi, hano mubigenza nabi, twabikosora. Comment mbi tuvuga nk'abantu baza batukana, abantu baduca intege, abantu baca intege, abo ngabo ntabwo tubashaka. Ariko utubwira ikintu kugira tugikosore we nta kibazo. Nta kibazo. Rero guys, mukore subscribe, mukore comment, muzandike. Abantu bareba video Like. n'abakora comment, Like. ni abakora comment ni bake kurusha abareba video. Mukande like nyine mutwereke ko dushyigikiwe. Ikindi, muduhe ibitekerezo by'ibintu twazajya dukora bibaryoheye. Abakunzi bacu hari ibintu baba bafite bibaryohera, wenda twebwe tugakora ibitabaryohera. Twe dukora ibyo dutekereje, ibitujemo n'ibyo dukora. Ariko nk'abakunzi bacu mushobora kutubwira ati twe dukunda ibi n'ibi, dukunda ko muzaba mudukorera amaprank gusa, cyangwa se dukunda ko muzaba muvangamo n'ibi, mujye mushyiraho n'aka, mujye mukora utuntu nk'utwo nyine, mujye muduha ibitekerezo. Yeah. Icyo twabwira abantu cyangwa se twabasaba, duhari ku bwabo. Byashoboka ko dushobora gushyira ikintu kuri channel yacu ntihagire ukireba, ariko abakireba barahari kandi twizeye ko bahari. Rero icyo tubasaba guys, turashaka gukora ibintu bibashimishije, bibanyuze, sibyo? Muzajya mwisangamo namwe. Niyo mpamvu twafashe iyi video kugira ngo tubasabe mbere na mbere mubanze mukore subscribe. Nimumara gukora subscribe mutubwire, sibyo? Mutubwire murashaka dukora iki, ni uwuhe murongo mushaka ko tugenderamo, sibyo? Kandi tuzabyubahiriza guys. Turi hano ngo tubashimishe, ntabwo dushaka kuzajya dukora ibintu ngo tubishyireho ntihagire ubireba. Ntabwo byaba ari byiza, twaba turi guta umwanya w'ubusa, sibyo? Ariko nimuba muhari mukatubwira ibyo mwifuza tukabikora, mukaba muhari natwe duhari, ibintu bizagenda neza. Guys, mutubabarire mukore subscribe, byibura subscribe zigere mu 150, muri 50 byibura, sibyo? Nizigera muri 50 hazaba hari icyizere cy'uko n'100 zizageramo. Tumaze amezi angahera hafi 3 agiye kugera dukora, sibyo? 3. Amezi 3 agiye kugera dukora, ntabwo aragera neza ariko agiye kugera. 3 twari kuba wenda turi hasi y'abo dufite cyangwa turi no hejuru, byose birashoboka. Ahubwo guys, mutubabarire mukore subscribe. Umuntu wese uzajya areba zino video zacu ajya akora subscribe, kandi n'abantu mudukunda mujye mukora share Ku bashuti, ku bashuti ku banyu, ku bantu bose bavandimwe. muziranye, mujye mukora share, mupostinge ku masitati yanyu kugira nyine mutwereke urukundo mudukunda rwa nyarwo. Ikindi, twebwe nta kibazo, turahari. Icyo muzajya mudusaba cyose gipfa kuba atari kibi kandi gipfa kuba kitadutesha agaciro, tuzajya tugikora. Guys, mukore subscribe kabisa, mukore subscribe. Ndabitekereje we. Ndabitekereje we, mukore Guys, subscribe we. Guys, murabizi turabakunda, niyo mpamvu natwe dukora cyane kugira ngo tubereke urukundo tubakunda, namwe nimutwereke urukundo mudukunde, mudutere imbaraga zituma dukomeza gukora, kuko ni mubaye mudahari natwe ntabwo twakora, twabireka. Ariko guys, ntabwo dushaka kubireka kuko tubafite, niyo mpamvu twifuza ko mwadushyigikira, natwe turahari ku bwanyu, tukajya dukora ibintu mwishimiye, mwisangamo. Murabizi, twabahaye IG zacu, hari abatuvugisha turabashimiye, bakaduha n'udutekerezo two gukoraho, turabashimiye. Ariko nimujye no muri comment, sibyo, mutubwire icyo mwifuza, mutubwire murashaka iki, mutubwire, mutubwire, natwe turahari kugendera ku byifuzo byanyu. Ngize agatekerezo, mwahita tugakora team, tugakora team Daisy na team Gatete. Oya. Murabyumva mute? Twabivuzeho mbere, ariko ntabwo bigeze babivuga. Njyewe abantu bashaka kujya muri team yanjye munyandikire, wenda mushobora uko mwaba mungana kose, mube babiri, mube batatu, mube bane, mube batanu, mube batandatu, mube barindwi, mube umunani, pfa kuba ushaka kujya muri team Daisy, unyandikire kuri IG yanjye, ni Daisy Rwanda, unyandikire tujye tugambanira team Gatete. Team Gatete namwe mugende mwandikire Gatete kuri IG yiwe. Izabayo GG Official. Izabayo GG. Izabayo ga ebyiri. Official. Official. Guys, rero mureke dukore amateam, tujye dukomana, turebe team yarushije indi imbaraga. Mureke tubikore ibyo bintu, ariko Tubikore, noneho guys. muri kumva hatahita hashya. Ariko ako kantu ubundi, mureke dukore team. Abantu banjye munshake, sibyo, munshake kuri IG yanjye, nongere nsubiremo, ni Daisy akarongo Rwanda, sibyo, akarongo rya kariho, kariho. Kariho. Team Gatete mugende kuri Izabayo Izabayo GG GG Official. Official. Ubundi tujye dukomana pu pu pu, ejo pa nkukome, ejo pa unkome, ejo pa ngukome, ejo pa unkome, hazashya. Guys, umuntu ushaka kujya muri team yanjye, ngwino unyandikire, tuhite tuyikora, tuhite tuyikora. Abantu barabizi, ariko ko team yanjye twahita tubakoma. Nyandikira wowe umbwira ati njye ndashaka gukora aka ngaka, tumukome. Guys, ndabizeye team Gatete. Namwe mugende mumushake kuri Izabayo Izabayo GG GG Official. Guys, sha twebwe hano imvura iri kugwa, akavura karimo karagwa, ariko tumeze neza, ntabwo twari tugaherutse, ariko ejo yaraguye. Ntabwo Ejo twari yaraguye duheru- mu gitondo, ariko yaguye nkeya. Ya, akavura kaguye, twabonye umugisha w'Imana. Ariko tuboneyeho no kubashimira abantu badushyigikira, turabashimiye. Sha barahari pe, Cyane, batwandikira barahari. bakatubwira ngo turabakunda, abantu baduha courage. Cyane. Iki, sha. Abantu baca inbox bakatubwira courage, Imana ibahe umugisha mwinshi Kandi cyane. reka mbabwire, turizera ko tuzagera kure. Cyane. Ubu ngubu turacyatangira, sibyo, ntitubura imbogamizi, ntitubura ibintu bituvangira, sibyo? Ariko abantu mudukunda mwebwe, mwizere ko tuzagera kure, mwizere ko muzishima, mukajya mwicara mukavuga ati yo disi batangiye bafite abasubscribe, twebwe twahereye kuri 0, ubu ngubu tugejeje muri 2K na 200 na, urikumva? Uri kumva twahereye kuri 0, ubu ngubu tugeze kuri 2K. Turacyari ku rugero, turacyari hasi cyane, turacyari gushaka nyine gutera intambwe ikomeye, ariko trust me, tuzagera kure, muzajya mutureba muvuga ati ye ye ye, dore batwita ngo kapo y'abana, dore b'abana, ye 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 ye, muzajya muvuga ati Imana irakora, Imana ikura ahantu kure. Turabyizeye kandi twebwe tugiye gukora cyane ku buryo. Igihe kitari icya kera cyane muzajya mushima Imana muvuga ati Imana yabahaye umugisha, Imana yaduhereye umugisha kuri YouTube channel yacu. Kandi kuko n'ubundi tuba tubona hari icyizere ko niba twarahereye kuri zeru tukabona ubu ngubu hari ahantu tumaze kugera hakomeye, dufite n'icyizere, turabishimira Imana, turanabishimira n'abantu bose, umuntu wese wakoze subscribe, Imana iguhe umugisha mwinshi cyane. Abakunzi bacu muzishima, ndabizi. Ntabwo tuzabatenguha. Ubundi ibintu bigenda bitangira gake gake, tukazagera ahantu tumeze neza, tubasha kugura kamera ya miliyoni. Nawe urabyumva. 5, 10. Njye mbazi bya kamera ndabizi be. Njye mbazi ibintu bya kamera ndabizi, we ntabwo bizi. 5 nyine iba ari nziza, ariko hari aho tuzagera tukagura kamera nziza, uri kumva? Hari aho tuzagera nyine tukagura ya matara, sibyo? Hari aho tuzagera mukajya mutubona mukavuga ati Imana ya matara, ya matara ya amatara bajya bakoresha ku ma video. Hari mukajya mureba video mukabona irasa neza cyane. Hari abantu bajyaga batubwira ati video zanyu ntabwo zibona neza, ariko ubu ngubu ntabwo zibona neza, iragaragara ariko si neza cyane. Ubu ngubu iragaragara, ariko habaye tubaye dufite rya tara bakoresha video byaba bigaragara neza cyane. Ariko mwe muhumure bizagenda neza. Upfa kuba udukunda, niba udukunda umuntu utwanga ntabwo twamubwira ngo nahumure kuko nta nubwo yifuza ko tujya, ariko niba udukunda turakwizeza ko tuzagera kure, turakwizeza ko ibintu kandi bitari kera ibintu bizagenda neza. Ntimubibarire kubera Imana, bitewe no kwizera ko umuntu aba afite ababona biri hafi. Ntuhite utangira kubibarira mu myaka 2, imyaka 2 ni myinshi cyane. Ntutangiye kubibarira mu myaka 5, wapi, n'ejo bundi muzamubona amezi 2. Kwizera kurarema da. Nari ngiye kuvuga ngo amezi 2. Kwizera kurarema. Kandi abakunzi bacu tubahishiye n'akantu kari special. Muzagenda mubibona. Muzagenda mubibona gake. Ubu ushobora kuvuga ati turacyagenda gake, turacyakora utuntu, ariko guys muhumure, twebwe tuba dufite plan umunsi ku munsi, turapanga tugapanga. Ntabwo twicaye. Reka mwebwe mugiye kuryoherwa. Noneho hari igihe muzajya mubona tumaze umunsi tutapulodinga mukavuga ati sema noneho byagenze gute, mukabura amahoro. Mwebwe mwitega ibintu birenze, ibintu birenze, turara dupanga, tukivuga dupanga. Rero mwebwe mukomeze ahubwo mudukunde muri benshi. Nutarakora subscribe nayikore, sibyo? Yikore kuko bigiye kugenda neza vuba cyane cyane. Iteganyirize bigiye kugenda neza vuba. Abakunzi bacu hari igihe kizagera umuntu, hari abantu tuba tubona pe badushyigikiye kuva tugitangira, tutaragera no mu 1000 subscribe. Sibyo pe, si barahari, harimo Baskovia, harimo Basadia, Darlene, harimo Aline, harimo Bambabazi Agnes, harimo ni benshi barahari badushyigikiye kuva tugitangira tukiri hasi. Abo bantu rero hari umuntu ugushyigikira pe ukabona aranagukunda nta kindi kintu. N'abantu ubu ngubu barimo baradushyigikira, batwereka muri buri kintu dushyizeho komenti, ba Pandox, ari umuntu w'Imurenge bamwita Ndera Fidel, na wawe ushyiraho idarapo ry'u Burundi. Ariko hari undi muntu ntabwo ari kwibuka amazina ye, ariko wina yaradusabye ko yazadusura. Jori niko bamwita. Ewana karibu Jori, nawe wadukunze kuva kera, urabyibuka sibyo? Dukora ikiganiro kwa Hoze. Ihogoza nawe. Abantu muri kutwereka ko turi hafi, reka mbabwire tubafitiye surprise. Igihe ariko apana ubu ngubu, igihe abasubscribe bacu bazagera ahantu natwe tuvuga ati kabisa tumaze gutera intambwe, tubafitiye surprise, tuzabakorera ibintu byiza muzishima. Abantu batwereka ko ewana badushyigikiye. Umuntu ugushyigikira kuva ukiri hasi Akagushyigikira uko ugiye utera intambwe, akwereka ko muri kumwe. Akwereka Muri ko kumwe. muri kumwe. Hari abantu batajya bareka kwandika comment. Icyo dushyizeho cyose, uko cyaba kimeze kose, ko iyo umuntu agitangira ubona ko ibintu bitaranagenda neza cyane, abantu mwadushyigikiye videwo Ugasanga tucyauploadinga comment ni nkeya, tucyauploadinga ariko- tucyauploadinga videwo zidasa neza, sibyo? Yeah. Uri ko videwo twatangiye ntabwo zabaga zisa Ntabwo neza cyane. Ubu ngubu ni uko turi kugerageza. Ukandika comment, ukatwereka ko uri kumwe natwe, na n'uyu munsi ukaba ukiri kumwe natwe, ukazaba uzanagumana natwe uko tuzagenda dutera intambwe. Ni ukuri tuzabashimira. Tuzabashimira Ntabwo kandi tuzabashimira ku munwa. Turabashimiye kandi ikindi bakomeze badushyigikire, ntabwo birangiye, turahari, namwe turabizi ko muhari. Uwiteka nadutiza ubuzima, ubundi dukore cyane. Yego. Ikindi, hari abantu baba bifuza kudusura, turahari. Umuntu wese ushaka kudusura ni uguca nyine kuri za IG zacu akatubwira, karibu kabisa. Hari umuntu uko nari kumwibuka kandi nawe akunda gutera comment cyane. Ni Jolly. Ni Jolly. Batubwiye ko aza kuzadusura, ko ashaka kutubona. Okay, karibu kabisa, turahari. Nta mutima mubi. Guys, rero ni uko nk'uko ibintu bimeze, mukomeze mudushyigikire, ibyiza biri imbere. Cyane, byiza kandi byinshi. Kandi muzishima. Umuntu ugushyigikira ukiri hasi, iyo uteye intambwe arishima. Arishima, yeah. Kandi uko nk'uko ubundi iyo weretse umuntu ko umushyigikiye agira n'imbaraga zo gukora. Cyane. Iyo mutureba, mugatera comment, mugakora share, mujye mukora share abantu badukunda, kugira ngo n'abandi bantu bose batubone, bakore subscribe. Uwo muntu iyo uteye intambwe igeze ahantu urishima, kandi vuba cyane muzishima. Muzishima. Tuzarabashimira namwe. Aya amagambo kashize. Amagambo aragushiranye. Okay guys, gusa turabashimiye n'ubundi still. Ntabwo twari turi kubasaba gusa ngo mudushyigikire, ahubwo turi no gushimira. Dushimiye nk'uko twabivuze umuntu wese wakoze subscribe, umuntu wateye comment, umuntu wakanze like, umuntu wakoze share. Ewa, turamushimiye, Imana imuhe umugisha. Umugisha. Umuntu uri gukora ibishoboka byose ngo dutere intambwe, tugere aho tuva n'aho tugera, turamushimiye. Imana imuhe umugisha. Imana imuhe umugisha. Kandi n'abantu badusengera nabo turabashimiye. Barahari. Barahari. Umuntu wese amazina yacu ayashyira mu isengesho, turamushimiye kandi Imana imuhe umugisha. Imuhe umugisha mwinshi cyane aho uri hose, waba uri umwe, waba uri babiri cyangwa batatu, umuntu wese usenga akadushyiramo turamushimiye. Kandi muri abantu bacu turabakunda. Turabakunda guys, turabakunda. Mureke tubasezere. Guys, twumvaga tutagenda ariko turagiye. Turagiye. Mugire ibihe byiza, umuntu utarakora subscribe nayikore. Ni ukuri. Nuzajya ugera kuri video yacu, ujye ugerageza ukore ukakandeho. Ntabwo bigoye rwose, ni ukudusupportinga, ni ukudushyigikira, nta kintu bisaba, twebwe turabigusabye. Basi wowe reba kuri ako kantu kari ku ruhande kanditseho subscribe, ugakoreho. Ukore share, wandike comment ariko itari mbi, una sharing. Na sharing, na like. Yego. Na like. Ubundi ibintu bizagenda neza. Turahari. Turahari ku bwanyu. Bye bye guys. Mugire ibihe byiza. Guys, bye. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane.